Turabasuje kandi tubahaye ikaze bakunze Imari Media. Uyu munsi tugiye kuganira ku muco nyarwanda, tuganire ku mazina y'abana, tuganire ku mazina y'abantu bakuru. Ese ni ukubera icyo umuntu yitwa iri zina runaka? Niba witwa Christophe, niba witwa Jean-Claude, kuki witwa gutyo? Ese hari aho bijya bihurira n'imyitwarire yawe? Ese ubundi ayo mazina baba barayakwise bagendeye kuki? Aba yaravuye hehe? Tubahaye ikaze rero, tugiye kurebera hamwe amazina y'abana agezweho. Ni urutonde rwagaragajwe umwaka 2019, si ubundi kuki agezweho? Yego. Mu muco nyarwanda, umwana ntiyarenzaga nibura iminsi 8 ataritwa izina. Yarihabwaga mu muhango uzwi nko kurya ubunnyano. Abana bakaza, umuntu amaze kubyara bakaza mu rugo, mukicara bagateka, bakarya, bakarya ubunnyano, bakakira umwana mushyashya. Muri uwo muhango hatumirwagamo abana bato, bakagaburirwa isogi ndetse n'izindi mboga zibumbabumbye mu mutsima w'amasaka cyangwa w'uburo wabaga uri ku nkoko, ari naho havuye kubyita ubunnyano. Bamaraga kurya ubunnyano bakita umwana izina. Ababyeyi babaga bafite amazina bamuteganirije bakayatangaza mu museke w'uwo munsi wakurikiraga iribwa ry'ubunnyano. Ni ukuvuga ngo ababyeyi b'ubwabo babiri bicaraga hamwe bagategura amazina y'umwana, bagategura amazina bumva bazita umwana wabo, umugore cyangwa umugabo akazana buri zina uretse ko numva kera ngo hitaga umugabo. Bakayandika hanyuma umwana yamara kuvuka bakarya ubunnyano uwo munsi wa mutsima w'amasaka nk'uko maze kubabwira. Mu rukerera rero nibwo bitaga umwana. Si umuco rero wihariwe n'u Rwanda gusa, kuko no mu yandi mahanga abana bavutse bahabwa amazina atuma batandukanya n'abandi, akaba ari nayo abaranga. Umwe akamenya ngo umwana yitwa Prince, undi yitwa Cyusa, undi yitwa Olga, undi yitwa Logan, undi yitwa Megan, undi yitwa Winda Mwiza, bitewe nyine n'izina bahaye umwana runaka. Hanyuma urubuga rwitwa Nameberry rusanzwe rutanga ubujyanama bujyanye n'amazina ababyeyi bakwiye kwita abana babo, rwasura urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu n'amazina y'abana b'abakobwa akunzwe mu mwaka 2019, niho barusohoye. Nameberry yakoze urutonde igendeye ku mubare w'abasura ipaji ya buri zina mu gihe runaka. Yasanze mu izina ry'umwana w'umuhungu rikunzwe ali Archie, mu gihe ry'umukobwa rikunzwe ali Isla, nk'uko byatangajwe n'umuyobozi w'uru rubuga witwa Pamela Redmond. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, izina Archie ryakunzwe cyane mu mwaka w'1988, nyuma biza kugenda bigabanuka, riza kongera gutangira gukundwa cyane n'abatari bake mu mwaka 2017, kugeza n'ubu aho rifashe umwanya wa mbere mu mazina y'abana b'abahungu akunzwe muri uyu mwaka. No kuvuga amazina abantu benshi bita cyane bakayita, ugasanga hano ni kwa mama Archie, ejo ni kwa mama Archie, harahige ni kwa mama Archie. Yego. Isra rero naryo izina ry'umukobwa niryo rikunzwe mu bihugu bigizwe bw'Ubwongereza, Canada, Australia, Ireland, Ireland y'Amajyaruguru, Ecosse n'Ubwongereza. Ubuyobozi bw'uru rubuga bwagaragaje ko amazina arimo inyajwi O nka Mido, Olivia, Aliho, Arlo, Bodi, Bodhi, Elio na Margot nayo ari mu mazina yakundwe cyane n'abatari bakeya. Rero uru rutonde rwagaragaje amazina 100 y'abana b'abahungu akunzwe mu mwaka 2019. Wasanga rero madamu wawe atwite cyangwa se nawe witegura kubyara uri madamu uri gushaka izina, tujye kubasomera urutonde rw'amazina bashyize hanze akunzwe. Ntabwo twayasoma yose ariko muragenda muyabona kuri screen yanjye. Harimo Archie, Milo, Asha, Jasper, Sirasi, Theodore, Atticus, Jack, Olivier, Felix, Henry, Leo, Oscar, Levi, James, Julian, Arthur, Ezra, Theo, Eddie, Alon, Liam, Jude, Louis, Charlie, Atlas, Charlie, Axel, Caleb, Thomas, Lucas, Abias, Benjamin,
Roman, William, Elijah, Josie, Alexander, August, Like, Elias, Savien, John, Isaac, Jacob, Cassian, Gabriel, Samuel, Gideo, Andrew, Daniel, Simo, Abel n'ayandi menshi muri kugenda mubona kuri screen yacu. Rero uru rutonde nirwo rwagaragaje rw'amazina y'abana b'abahungu akunzwe cyane. Mwumvishemo rero wenda nawe mwaba mufite ba Simo, ba Andrew, harabafite banjye ba Samuel, ba Gabriel, ba Jacob, ba Isaac. Yego. Rero tugiye no kugera none ku rutonde rw'amazina none y'abana b'abakobwa yakunzwe icyo gihe. Hari harimo Olivia, harimo Isla, harimo Olor, harimo Ada, harimo Charlotte, harimo Amala, harimo Amelia, harimo Runa, harimo Ophelia, harimo Ava, harimo Rose, harimo Genevieve, harimo Alice, harimo Elodie, harimo Lissy, harimo Ivy, harimo Evelyn, harimo Flea, harimo Anna, harimo Alice, harimo Mia, Violette, Eloise, Aurelia, Thea, Adelaide, Nora, Ada, Emilia, Jen, Aria, Penelope, Maya, Adeline, Elizabeth, Elisa, Imogen, Clara, Isabel, Foibe, Evangeline, Audrey, Elise, Emma, Alabella, Julia, Claire, Josephine, ndasoza abaclere bose na ba Josephine, Beatrice, Caroline, ndasoza Kalo, Glace, Abigail, Clementine, Stella, ndasoza Stella Manishimwe, Lydie, Seraphine, Gabriel, Madeline, Cleo, Hannah, Eriana, Zala, Maya, Didi, Florence, ndetse n'ayandi menshi muri kugenda mubona hano ku rutonde rwacu. Aya n'amazina rero yakunzwe bagiye bagaragaza, uru rubuga rwagiye rugaragaza rugendeye ku buryo bagenda basura, ku buryo nyine iryo zina rigenda risurwa ku rukuta rw'uru rubuga Nameberry. Yego, yari gendeye ku mubare w'abasura ipaji ya buri zina. Nkuvuga ngo bashyizeho amazina kuri paji runaka, bagenda bareba abayasura n'icyo yasobanuye. Rero nyuma yaho tuzagenda tubabwira ngo amazina runaka asobanura iki. Reka duhite turafatiraho, tujye kubabwira izina ryitwa Nina, izina ry'umukobwa uhorana inyota yo kugera ku ntsinzi. Riri mu yo twasomye, ariko tuzajya tugenda nanone mu nkuru zizakurikira tubabwira aya mazina asobanura iki. Uyu munsi rero tugiye kureba Nina. Nina ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite ibisobanuro bitandukanye bitewe n'aho rituruka. Muri Espanye risobanura ikintu gito, naho mu Giheburayo riva ku ijambo Hana risobanura ubuntu. Nina, ubuntu. Nina mu miterere bavuga bundi ko izina ry'umuntu uko umuntu nyine yitwa akenshi bigendana n'ibyo akora. Nina rero ngo ni umukobwa urangwa no gutungurana, arangwa no gukunda kuyobora abandi kuko ahorana ibitekerezo byiza. Ni umuntu kandi ukunda ibintu bikozwe neza, icyo yifuza ashyirwa kigezeho. Agira umurava, agira target, akavuga ati iki kintu ngomba kugeraho at any cost. Azi gusobanura ibitekerezo bye kandi ahorana inyota yo kwiga no kugera ku bintu byiza. Ibi bituma akomeza gutera imbere ndetse agateza imbere n'abamwegereye. Hari bamwe mu byamamare bagiye bahabwa iri zina kandi bagakora ibijyanye naryo ku buryo bisobanura neza uko bitwa. Twavuga nk'umukinnyi Nina Simone, umukinnyi w'amafilime Nina Dobrev, hanyuma wamenyekanye muri filime The Vampire Diaries, abayirebye yakoze ibintu by'akataraboneka. Rero iri zina Nina ni umukobwa urangwa no gutungurana, karangwa no gukunda kuyobora abandi kuko ahorana ibitekerezo byiza, akunda ibintu bikozwe neza kandi yifuje agashyirwa kigezeho. Azi gusobanura ibitekerezo bye kandi ahorana inyota. Reka mbashimire rero twabanje kureba amazina y'abana agezweho ku isi. Twarebye urutonde rurerure. Nawe rero niba ushaka kwita umwana izina,
wareba muri ariya nakubwiye ba Julia, ba James, ba Ethan, ba Levi, ba Charles, ba Shakdi, ba Axel, ba Cassius, ba Caleb, ariko nanone ukazabanza ukareba ngo iri zina ngiye kuryita kubera iki, risobanuye iki, ese kuko tumaze kureba nina abantu bitwaye amazina baba bazwi ku biki. Ndabashimiye rero, nitwa Viviane, reka mbashimire. Niba utarakora subscribe kana kuri akantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izajya yabateguriye. Nakagaruka, ciao.